Mpaye inka. Ndabikugurira hano icyo urasangayo cyose. Jesus is Lord. Ndahetse kandi twaturi kumwe. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Wetin be this? Wetin be Mpaye inka. Turongeye turahuye ubwo uvuye he? Urimo satanisha Na n'ubu nyine ntabwo ari uracyaba gusa. inyuma, na n'ubu uracyaba inyuma. Kristo Yesu akuzwe. Uracyari inyuma. Nyagasani. Uracyari Dawe. Uracyari inyuma. Bikira Mariya y'abasamba. Reka mbwire satani. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe. Mbese kandi uturutse he? Ni wowe se cyangwa ndarota? Ni iki nyine? Siko rero wa muhungu nakunze we cyangwa ndakubona hariya ku gasantere. Si yuko ari wowe rwose ko ndabona inzara yakwizengereje, byagenze bite? Inzara yaranyishe nyine, dore n'ubu ngubu usanze ndyamye aha ngaha byanze. Nose urifuza iki? Keretse wenda undamye ukaba nk'uko kurya kabisa. Mbega uburyo wabaye. Inzara imereye nabi kabisa. Ntacyo, reka njye kukurebera ubwo ari wowe. Ntabwo ari cyane. Nahageze. Ubu ntabwo ndagira. Kandi turebe uko tubigenza. Ibyo mbiheruka kera cyane. Urimo satanisha. Ntabwo waherukaga. Inzara yari yaranyishe kugira ngo mbese mpundamye. Usa nta kintu wabonye. Nabibonye ko nkunda, urumva gutinda duca kure. Nabibonye ko nkunda. Ako nyine ngewe buriya nifite n'ikintu cy'amashitani ukunda. Cy'amashitani ukunda. Ni ibintu biza bikagufata mbese bikagutwara. Ewana nawe urabyumva. Bikamubwira rwose bitewe n'uburyo undamiye n'ukuntu nari meze, nanjye nahise ngukunda. Ibyo by'amashitani so ntabwo mbyitayeho. Okay, mwana ntacyo ngaho. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Twakundanye, uri kumva? Cyane. Okay, ntacyo ngaho, tugende nyine. Aho uturutse? Ntuze Ikibungo niho ndurutse, naragukunze, narabonye mbona numva ndagukunze. Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Ko mbona ufite ubwoba se? Ubwoba? Nta kibazo, nta kibazo, twakundana nta kibazo. Niba nari narahuze. Noneho rero kuva unkunze, mu rugo ni kure cyane, itegure tujye tugenda aka kanya. Tugende nonaha? Nonaha tugende. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Mpaye inka. Ndagufite. Urankunda cyangwa se unkunda? Ugukunda utese kandi. Nutankunda na telefone ndayijyana. Ntawe ndagwana nuko anyibika. Ndayijyana nutankunda. Anyibike ndabikora n'ingofero yanjye ahubwo. Urankunda cyangwa se unkunda? Uvuye hehe? Ndagufite, urankunda se unkunda? Ntabwo mukunda none. Na telefone ndayijyana. Ntayo urabona ahubwo n'ingofero yanjye. Ubwo ntashoye n'igihe nawe nzakujyana. Uzajyana? Oya. Ingofero yanjye. Ingofero ndayijyana. Ingofero yanjye nzakubwira ko nzagukunda. Manza ubimbwire. Yemwe nzakubwira ariko. Manza ubimbwire. Ndagufite nawe nshobora kukujyana najyanye ubizi. Ni ingofero yanjye ariko. Ubwo na telefone ndayijyana najyanye ingofero ubizi. Nzagukunda yemwe. Ngombwira ngo urankunda. Oya nzagukunda nzagukunda. Urambwira ngo urankunda. Urankunda? Ndagukunda nari. Ngaho niba unkunda mpobe. Reka ngaho nari. Ngaho n'ingofero yanjye rero. Ndagukunda cyane. Sibyo? Ndagukunda.